avuga ko yanyuze mu buzima butamworoheye aho yakoraga nk'umufasha mu iduka kugira ngo abone amaramuko. La vida sigue. Byari biteye ubwoba. Nashatse amazu menshi ahendutse yakodeshwaga amapawundi 150 ku kwezi, birangira ngiye mu nzu yahoze ari ububiko bw'ibintu. Nagiye kubona mbona umusore mwiza utagira uko asa ari hanze ashagawe n'abantu benshi. Ntangira gusenga ngo Mana mfashe yinjire. Kugira naho yatsinze, uyu mugore yagiye agaragara mu byishimo ari kurira. Amakuru avuga ko umubyeyi wa Cristiano ahoza umuhungu we ku nkeke amusaba gushyingiranwa n'umukazana we, dore ko Cristiano afite amateka maremare y'urukundo rutamuhiriye n'abandi bakobwa benshi. Kimwe mu byo Cristiano avuga ko yakundiye Georgina ngo ni uko adakunda kurakara, ndetse ngo niyo hari ikibazo agiranye n'umuntu yihutira kugikemura. Cristiano Ronaldo ni umwe mu bakinnyi bakina umupira w'amaguru bakunzwe na benshi ku isi, dore ko hari umuntu wa mbere ku isi ufite abamukurikira benshi kuri Instagram barenga kuri 1,600,000. Cristiano Ronaldo ni umugabo ufite umuryango, ufite umugore ukunze kugaragara amushyigikira. Kugira naho yatsinze, uyu mugore yagiye agaragara mu byishimo ari kurira. Uyu nta wundi ni Georgina Rodriguez. Georgina Rodriguez w'imyaka 29 ni umugore wavukiye muri Argentine ariko akaba yarakuriye mu gace ka Jaca kari mu majyaruguru ya Espagne. Sumubyara yahoze ari umukinnyi w'umupira w'amaguru. Nyuma yo kureka, yatangiye ibikorwa byo gucuruza ibiyobyabwenge, ari nabyo byaje gutuma afungwa imyaka 10 ubwo umukobwa we yari afite imyaka 3 gusa. Mu buzima butoroshye uyu mukobwa yabayemo, aho yarirwaga na nyina na mukuru we, Georgina yakuze ashaka kuzaba umubyinnyi kugira ngo azabone uko yita ku muryango we wari ukennye cyane. Ubu bukene bwaje gutuma atabasha kubona uburyo bwo kwiga kubyina nk'uko yabyifuzaga kuko byari bihenze. Ahitamo kwinjira mu mwuga wo gukora ibijyanye n'imideli. Mu mwaka wa 2011 nyina wa Georgina yaje kwitaba Imana mu mpanuka y'imodoka, bituma inzozi z'uyu mukobwa zo kwiga ibijyanye n'imideli ziyoyoka burundu, ahubwo atangira gukora muri resitora yari muri aka gace k'iwabo. Georgina wimukiye mu murwa mukuru wa Espagne wenyine mu myaka ye y'ubwangavu nyuma yo gupfusha umubyeyi we, avuga ko yanyuze mu buzima butamworoheye aho yakoraga nk'umufasha mu iduka kugira ngo abone amaramuko. La vida sigue. Byari biteye ubwoba. Nashatse amazu menshi ahendutse yakodeshwaga amapawundi 150 ku kwezi, birangira ngiye mu nzu yahoze ari ububiko bw'ibintu. Muri iyo nzu mu gihe cy'itumba habaga hakonje cyane, hanyuma hagashyuha cyane mu mpeshyi. Ubuzima bwanjye bwahindutse umunsi nahuye na Cristiano Ronaldo. Chris me animó muchísimo a seguir adelante. Muri icyo gihe, bitewe n'ubushobozi, Georgina avuga ko atabashaga kwishyura ibyuma bishyushya cyangwa bigakonjesha muri iyo nzu yari atuyemo. Muri iyi filime kandi agaragaza ko mu bwangavu bwe yahuye n'ubukene bwatumye agorwa no kwishyura ubukode, nubwo kugeza kuri ubu amaze kuba icyamamare. Yaje kujya mu Bwongereza aho yakoze akazi ko kurera abana, ariko atangira no kwiga icyongereza. Ibyamugiriye umumaro kuko asubiye muri Espagne yabonye akazi mu iduka rya Gucci mu mujyi wa Madrid. Ese iri duka yarigezemo gute? Ku myaka 17 uyu mukobwa yabaye umuseriveri muri resitora, akazi yamaze igihe kinini akora, maze kubera ukuntu yari umukobwa mwiza afite n'imyitwarire myiza muri ako kazi, yaje gukundwa na bamwe mu baherwe bariraga muri iyo resitora, maze bamuha akazi mu ruganda rwa Gucci. Ubwo yakoraga mu iduka rya Gucci i Madrid, Georgina akaba yarahembwaga amapawundi 10 ku isaha. Aha akaba ari naho yaje guhurira na Cristiano Ronaldo, kuri ubu babana nk'umugore n'umugabo. Georgina akigera mu iduka rya Gucci yatangiye gucuruza ibikoresho bitandukanye bya Gucci ndetse no kubyamamaza. Umunsi umwe umukinnyi kabuhariwe Cristiano yanyuze muri iri duka agiye kugura imyenda, maze bombi barebana akana ko mu jisho, umubano wabo utangira ubwo.
Muri iyi filme ubwo Georgina yabazwaga uko yahuye na Cristiano Ronaldo yagize ati hari kuwa kane mu mpeshyi nakoraga mu iduka ry'ibicuruzwa bya Gucci riherereye Madrid. Kuri uwo munsi rero nagombaga kuva ku kazi saa 11 ariko umukozi wagombaga kunsimbura twakoranaga ambwira kumusigariraho isaha imwe nkaba nakira abakiriya. Nagiye kubona mbona umusore mwiza utagira uko asa ari hanze ashagawe n'abantu benshi, ntangira gusenga ngo Mana mfashe yinjire. Maze ngira Imana mbona arinjiye, natangiye kumureba akana ko mu jisho n'abatangira kumwenyura. Georgina akomeza avuga ko bukeye bwaho wongeye bagahurira mu bindi birori, ari nabyo byabaye imbarutso yo kwerekana ko bakundanye hagati yabo bitewe n'akana ko mu jisho barebanaga. Nyuma yaho twongeye guhurira ahandi hantu, ni nabwo twabashije kuganirira ahantu hatuje. Navuga ko twakundanye bwa mbere tugihuza amaso. Cristiano avuga ko akibona Georgina yakuruwe n'imiterere ye, maze nyuma yo kumenya amakuru ye amukunda cyane kurushaho bitewe n'imyitwarire y'uyu mukobwa. Georgina we avuga ko akibona Cristiano yabonye ari umugabo ukeneye umuntu umukunda atari babandi bo kwamamarana ku mbuga nkoranyambaga, bikarangiriraho maze ahita yiyumvamo ko ari we nta wundi umukwiriye. Akibona Cristiano bwa mbere ngo yabonye ari umugabo usanzwe ariko kandi uteye ubwoba, ku buryo bahura bwa mbere yari yabuze uko yitwara. Uwo munsi ntabwo bigeze bavugana amagambo menshi uretse kumwereka ibicuruzwa bya Gucci no kubimusobanurira, gusa bahanye nimero za telefoni. Nyuma yo guhuriraho aba bombi bongeye guhurira mu bindi birori batangira kuganira mu buryo burambuye. Nubwo bavuganaga bakanahura, Georgina yabigize ibanga rikomeye, gusa bamwe mu bakobwa bakoranaga mu ruganda rwa Gucci batangira gukeka ko we na Cristiano bashobora kuba bakunda gusohokana. Uko guhisha iby'urukundo rwe na Cristiano ni imwe mu byo Cristiano yatangaje ko byatumye akunda uyu mukobwa cyane, aho yagize ati ninde mukobwa ku isi twatangira gukundana agakomeza kubigira ibanga kandi ntifuze ko n'ibitangazamakuru byabimenya, uyu niwe nari nkeneye mu buzima bwanjye. Nyuma y'igihe bari mu rukundo rw'ibanga, Cristiano yiyemeje kubishyira hanze atangira kwita cyane kuri Georgina mu buryo bugaragara, aho yamugura imodoka amuha aho gutura n'abarinzi wo kumurinda aho yajyaga hose. Georgina agaragaza ko kuva uwo munsi yatangiye kubaho ubuzima atatekerezaga, atangira kubaho ubuzima yabonaga muri filime gusa kumva ari nk'inzozi kuri we. Urukundo rwabo rwarakomeye rugera n'aho Cristiano yereka Georgina umubyeyi we ari we mama we bakundana cyane, maze nyina aramwishimira. Urukundo rw'aba bombi rwatangiye kuvugwa mu bitangazamakuru mu mwaka wa 2016 ubwo Cristiano ubwe yifuje ko babishyira hanze. Nyuma y'igihe bari mu rukundo batangiye kubana nk'umugore n'umugabo nubwo batakoze ubukwe, maze baza no kwibaruka umukobwa bise Alana Martina, umwana wa kane wa Cristiano Ronaldo. Georgina avuga ko kimwe mu bintu bimuhuza cyane n'umugabo we Cristiano ari siporo, kuko bose bayikunda cyane. Mu mwaka wa 2017 Rodriguez, Georgina yabyaranye na Cristiano umwana wa mbere, aza yiyongera ku bandi batatu uyu mugabo yari asanganywe muri filime mbarankuru yitwa Am Georgina, igaruka ku buzima bw'uyu mugore. Uyu mubyeyi uvaga akazi k'imideri n'ubucuruzi yavuze ko ubuzima abayemo n'umugabo we bwamunyuze cyane. Nubwo aba bombi batarashyingiranwa mu buryo bwemewe n'amategeko, Cristiano Ronaldo w'imyaka 37 yavuze ko ubukwe bwabo bushobora kubaho isaha iyo ari yo yose, ashimangira ko uyu mugore yamufashije cyane mu buzima bwe kuva bahura. Uyu mugore nawe yavuze ko igihe cyose Cristiano yamusaba kubana nawe akaramata ngo atazigera azuyaza,
amakuru avuga ko umubyeyi wa Cristiano ahuza umuhungu we ku nkeke amusaba gushyingiranwa n'umukazana we dore ko Cristiano afite amateka maremare y'urukundo rutamuhiriye n'abandi bakobwa benshi will be one day for sure it's my mom's dream as well so one day why not kugeza ubu Cristiano agenera Georgina arenga 191 y'amadolari y'Amerika buri kwezi bifashishwa mu kwishyura amafaranga y'ishuri y'abana babo kwishyura ibindi bikenerwa mu rugo ndetse no kuyakoresha mu buryo yifuza Georgina Rodriguez nawe ntabwo ari umuntu woroshye ku giti cye kuko buri kwezi byibuze yinjiza 111 by'amadolari y'Amerika akura mu bikorwa byo kwamamaza mu kiganiro yagiranye na Magazine Horror muri Gashyantare mwaka 2019 Georgina yatangaje ko yahoze yifuza gushakana n'umukinnyi w'umupira w'amaguru yavuze ko abayeho ubuzima bwiza na Cristiano n'abana babo kuko basangira buri kimwe cyose Cristiano es maravilloso ubuzima bwanjye na Cristiano ni bwiza mu rugo niwe mu muryango wanjye ahantu mba nkumva ndishimye ni mu rugo aho mba ndi kumwe n'abana banjye ndetse n'umugabo wanjye uyu niwe mugore wabyaranye na Cristiano akamenyekana mu gihe abandi bana be batatu yabyaye mbere kugeza n'uyu munsi ababyeyi babo batazwi ibyo Ronaldo akunze kugaragaza ko ari we babihisemo kandi ubu ari ubuzima bwite bukwiye kugirwa ibanga some points in the life it's private people have to respect the privacy of the people you know ibintu bimwe mu buzima biba bigomba kuba ibanga kandi abantu bakwiye kubaha ubuzima bw'ibanga bw'abandi umwana wanjye ari gukura kandi akwiye kuzamenya ukuri k'ubuzima bwe ariko ntabwo ngomba kubivuga kuko abantu bashaka ko mbivuga mu mpera z'umwaka 2018 Cristiano yambitse impeta y'urukundo umukunzi we Georgina benshi bahita bibaza ko hagiye gukurikiraho ibijyanye n'ubukwe nubwo kugeza kuri uyu munsi imyaka iba itandatu ubutaraba Georgina kandi yakunze kugaragara yambaye impeta nziza ya diyama igura akayabo k'ibihumbi 315 by'amapawundi kugeza uyu munsi abana bose babyawe na Cristiano Ronaldo barirwa na Georgina umubyeyi bakunda cyane kuko n'uwabitaho akanabakunda amakuru avuga ko Georgina ukomoka muri Argentine mbere yo guhura na Cristiano yari umufana ukomeye wa Lionel Messi mu kibaho Cristiano Ronaldo dore ko bombi bakomoka mu gihugu kimwe cya Argentine kimwe mu byo Cristiano avuga ko yakundiye Georgina ngo ni uko adakunda kurakara ndetse ngo niyo hari ikibazo agiranye n'umuntu yihutira kugikemura Georgina yasanganye Cristiano abana batatu barimo Cristiano Ronaldo Jr. imfura ye wavutse ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka 2010 uyu mwana kuri ubu akaba agiye kuzuza imyaka 14 n'umwe mu bana bato bafite impano yo gukina umupira w'amaguru nka se umubyara aho abifashijwemo n'umubyeyi we yamwubakiye ikibuga cyiza amuha n'abatoza akiri muto uyu mwana kandi akaba afite abafana benshi bakunda uburyo agaragaza impano yo gukina umupira nka se Cristiano Ronaldo Ronaldo Jr. umwe mu bana navuga ko ari abakire ku isi kuko uyu munsi atunze asaga miliyoni 2 z'amadolari y'Amerika mu bana ba Cristiano kandi harimo abana babiri b'impanga aribo Eva Maria na Matteo Ronaldo bavutse ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka 2017 izi mpanga zavutse hifashishijwe uburyo bwo guhuza intanga ababyeyi bakabyarirwa n'undi muntu kimwe n'imfura ye Junior kugeza uyu munsi ntiharamenyekana nyina ubyara aba bana nubwo izi mpanga hagiye hanze amakuru ko zaba ari za Cristiano ndetse na Georgina dore ko ubwo Cristiano yatangazaga ko yibarutse impanga Georgina nawe yaratwite undi mwana wabo gusa hari amakuru avuga ko umubyeyi wababyaye yishyuye amafaranga menshi ngo ntazigaragaze nyuma y'igihe gito Cristiano yibarutse impanga Georgina nawe yahise amubyarira umwana w'umukobwa bise Arana Martina uyu akaba yaravutse nyuma y'amezi 4 gusa izo mpanga zivutse kuko yavutse ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka wa 2016
mu kwezi kwa kabiri mu mwaka 2022 Cristiano na Georgina bongiye kubyara babyara impanga umuhungu n'umukobwa gusa bibi inkuru y'akababaro kumwe muri izo mpanga w'umuhungu yahisaba uyu mukinnyi w'umunyaportugale avuga ko yifuza kuzabyara abana barindwi bangana n'umubare karindwi yambara mu kibuga kuri ubu akafite abana batanu uyu mugore yabaye hafi Cristiano ubwo mwaka wa 2009 mu mujyi wa Las Vegas ubwo uyu mugabo yagiye ashinjwa n'undi mugore kumufata ku ngufu ubutwari bwa Georgina no kumuba hafi nibyo byatumye Cristiano arushaho kumukunda ndetse na nyina uyu mukinnyi akakunda Georgina cyane Cristiano Ronaldo ni umwe mu bakinnyi bagiye bavugwa mu rukundo n'abakobwa batandukanye ariko kugeza uyu munsi uyu Georgina akaruba bamaranye igihe kinini Cristiano Ronaldo yatangiye kuvugwa mu rukundo mu mwaka 2002 ubwo yaramaze gutsindira Sporting Club de Portugal ibitego bibiri muri shampiyona aha yatangiye kuvugwa mu rukundo n'umunyamideli w'iwabo muri Portugal witwa Karina Ferro gusa umubano wabo wamaze igihe gito cyane nyuma y'umwaka umwe Ronaldo yahise ajya mu rukundo na Jordana Jardel umunyamideli kazi ukomoka muri Brazil ari nawe ufatwa nk'umukunzi we wa mbere aba bombi bahujwe na Mario Jardel musaza w'uyu mukobwa wakinanaga na Ronaldo muri Sporting hagati ya 2005 na 2006 Cristiano yakundanaga n'uwitwa Merche Romero uyu mukobwa wari umunyamideli akanaba umunyamakuru wa televiziyo bakaba barahuye muri Mutarama mu mwaka wa 2005 batandukana muri Nzeri mu mwaka wa 2006 kitazibagirana mu rukundo rw'aba bombi nuko uyu mukobwa yarushaga Ronaldo imyaka 9 y'amavuko Nyuma ya Merche Ronaldo yisanze mu rukundo na Imogen Thomas uzwi ku izina rya Big Brother Beauty amakuru avuga ko uyu mukobwa yari yarakuranye na Cristiano bivugwa kandi ko abombi babanye mu munyenga w'urukundo kugeza mu mwaka wa 2011 Cristiano kandi yavuzwe mu rukundo n'umuhinde witwa Bipasha Basu umunyamideli akanaba umukinnyi wa filime wo mu gihugu cy'Ubuhinde uyu mukobwa yavuze ko we na Cristiano Ronaldo bapfuye umubano yari afitanye na John Abraham umukinnyi wa filime wo muri Bollywood Cristiano kandi yakundanye na Kim Kardashian umwe mu banyamideli bakomeye cyane ku isi mbere y'uko uyu mugore avugwa mu rukundo n'umuririmbyi Kanye West Ronaldo na Kim Kardashian bo babanje kuvugwa cyane. Cristiano Ronaldo kandi yakundanye n'umunyamideli Irina Shayk, umunyamideli ukomoka mu Burusiya, nabo bamaranye igihe kinini, aho benshi batekerezaga ko aba bombi bashobora no kuzabana nk'umugore n'umugabo. Gusa ibyabo byaje kurangira baratandukana. Nyuma ari naho Cristiano yaje gukundana na Georgina babana kugeza kuri uyu munsi. Kugeza kuri ubu Georgina na Cristiano Ronaldo bamaranye imyaka igiye kuba umunani aho batuye i Riyadh muri Arabia Saudite hamwe n'abana babo batanu nyuma y'uko Portugal ifashe icyemezo cyo kuzamura ubucuruzi bwa Cristiano Ronaldo mu ikipe ya Al Nassr yo muri Arabia Saudite muri Mutarama umwaka ushize wa 2023 reka mbashimire mwese mukomeje kunkurikira basaba gukomeza gukora subscribe like share ndetse na comment Ikaze muri Twinkle Apartment tubafitiye amacumbi meza arimo ibikoresho byose byo mu nzu byiza ari ahantu hatuje kandi hatekanye hagufasha kuruhuka neza Twakira bifuza ahantu heza ho kuba abifuza ho kuruhukira ndetse n'abifuza gutwikurura mu gihe cy'ubukwe
kandi byose ku giciro gito cyane. Twinkle Apartment iherereye ku Ruyenzi ku muhanda mushya wa kaburimbo uva muri centre ya Gihara werekeza Nyabugogo. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 073-53-58-81-2 cyangwa se ukatwandikira kuri email yacu twinkleapartment2023@gmail.com. Bano muri hanze y'u Rwanda ndetse n'abari mu Rwanda mwifuza gutunga ubutaka bwanyu mukabikoreramo ibikorwa bitandukanye mwifuza, reka mbabwire ngo igisubizo cyabonetse. Tubafite ibibanza bigurishwa ku mafaranga make mu karere ka Bugesera mu murenge wa Nyamata mu mudugudu wa Murambi. Ibi bibanza ni 25x25x25x25 uko bigiye bitandukanye. Ubuso bwa buri kibanza uri hejuru ya metero kare 362. Ni ibanza biteye borne biri hafi y'ikigo cy'Intare School ndetse n'ahubatse stade ya Bugesera ku muhanda ugiye gushyirwamo kaburimbo. Tugufasha kandi gukora mitasiyo mu gihe cy'umunsi umwe waba uri mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 073-93-22-65-72 cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp ikimenyetso cyo guteranya 107-878-4-43-20. Ngwino tugufashe ukabya inzozi zo gutunga ubutaka bwawe ku mafaranga make.